Samweli wa mbere ibice 17 duhera ku murongo wa 43 tugeze ku murongo wa 51. Reka dusome izina rya Yesu. Nuko Umufilisitiya abaza Dawidi ati, kunteranya inkoni, mbese ugira ngo ndimbwa? Umufilisitiya aherako akwena Dawidi mu izina ry'Imana ze. Umufilisitiya abwira Dawidi ati, ngwino nkubagire ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa zo mu ishyamba. Dawidi abwira Umufilisitiya ati, wanteranye inkota n'icumu n'agacumu, ariko njyewe nguteye mu izina ry'Uwiteka Nyiringabo, Imana y'ingabo za Isiraheli wasuzuguye. Uyu munsi Uwiteka arakungabiza nkwice mu cy'igihanga, kandi ndakugaburira ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa z'inkazi zo mu ishyamba, intumbi z'ingabo z'Abafilisitiya, kugira ngo abo mu isi yose bamenye ko muri Isiraheli harimo Imana, kandi ngo iri teraniro ryose rimenye ko Uwiteka adakirisha inkota cyangwa icumu, kuko intambara ari iy'Uwiteka kandi ari we uzabatugabiza. Nuko Umufilisitiya ava aho yari ari aza guhura na Dawidi. Dawidi ahuta yiruka yerekeye ingabo zabo ngo ahure n'Umufilisitiya. Dawidi akabakaba mu mvumba ye, akuramo ibuye ararirekera, ariko cura Umufilisitiya mu ruhanga ririgitamo, yikubita hasi yubamye. Uko niko Dawidi yahanguye Umufilisitiya, yahanguje Umufilisitiya ibuye ry'umuhumetso, aramunesha aramwica, kandi nta nkota Dawidi yari yitwaje. Dawidi aravuduka amuhagarara hejuru, asingira inkota ye ayikura mu rwubati rwayo, aramuhorahoza rwose ayimucisha igihanga. Yesu ashimwe. Aya magambo urabona ko yari kumvugisha Dawidi na Goliyati, aravuga ati ariko iyo nkuru ko abantu bose bayizi. Aya ni amagambo abantu benshi bazi, cyane cyane abana bagiye biga Sunday school bakunda kubigisha inkuru ya Dawidi na Yonatani na Goliyati. Dawidi ubundi yari umusore mutoya, umusore muto rwose. Goliyati akaba ari umugabo munini muremure cyane, jeya, mbese ufite ibigango. Yarateye ubwoba. Aya magambo rero Imana yampaye uyu munsi ishaka ko mvugaho agapande kamwe gusa, kuko ubundi ni inkuru ndende. Nk'uko mubizi, habayeho igihe nyine Abisirayeli bahangana n'Abafilisitiya. Mu gihe cya kera, aha ngaha turi gusoma gutya, muri icyo gihe ntabwo abantu barwanaga ngo baze ari abantu benshi gutya barwane gutya. Abanga iki gihe habagaho icyo bita abashampiyon. Noneho igihugu kikavuga giti, niba muvuga ko muri abagabo namwe da mushaka umuntu muhisemo w'umurwanyi, ntabwo dushaka undi, noneho bahure ari babiri gusa barwane, noneho utsinda undi biba byerekana nyine ko hatsinzwe uruhande rwatsinzwe rwafushije umuntu. Niko byageze, yari strategi yo kurwana y'icyo gihe. Ubu byagiye bihinduka, abantu barwana mu bundi buryo. Noneho ku ruhande rw'Abafilisitiya bo bari bafite Goliyati w'igihangange, wamaze abantu, wamaze Abisirayeli abica, kuko ari umurwanyi ufite imbaraga zihagije nyinshi, kandi ufite experience yo kurwana ubimazemo igihe, uzi uburyo barwana, uzi ukuntu yica abantu baba champion, mbese yari umuntu umenyereye kurwana. Noneho abese nabo bakaba ari abantu bafite Imana yo mu ijuru nk'Imana yabo. Ariko inkuru ya Dawidi na Goliyati ni inkuru itwereka yuko
hari ikigeragezo gikomeye kuri Isirayeli. Kuko Goliyati yari amaze igihe yica Abisirayeli, uwo bohereje akamwica, mbese byari ibintu biteye ubwoba. Aha ngaha twasomye ngo hari hashize iminsi 40 Goliyati ubwine bagwaga bakanditse hakurya, abandi bakanditse hakuno, noneho hakabaho isaha nyine ubwo yabaga igeze babaga babizanyeho, Goliyati agasohoka agatuka Abisirayeli. Nkoresheje uburyo mwambwa mwe mwabashenzi mwe niyo mana yanyu muvuga, ndabasuzuguye, hagira utinyuka ze mu bagiriye ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa zo mu ishyamba, agatuka ubwoko bw'Imana, agatuka Imana y'Abisirayeli. Mbese Abisirayeli baragize ubwoba ku buryo n'umwami wabo Sawuli yageze aho ahinda imishyitsi. Mbese ni ukuvuga ngo iyo Goliyati yasohokaga atangiye gutontoma nyine atuka Abisirayeli, atuka n'Imana yabo, atuka ubwoko bw'Isirayeli, abatuka yabahinduye nyine icyo ashaka. Ingabo z'Abisirayeli zose zagiraga ubwoba, n'umwami nawe bose bagahinda imishyitsi. Bose ni ukuvuga ngo yavugaga bari guhinda imishyitsi bose. Noneho Dawidi yari umusore rero ukunda Imana, wubaha Imana, ariko noneho iwabo bari baramuciriye mu mashyamba ari umushumba, aragira amatungo ya se, ariko bakuru be bo bakaba baragera ku rugamba, bari abasirikare bakomeye rwose, nabo baza kurwana, ariko kuri Goliyati nyine nabo barabaye imboga nk'abandi bose. Noneho Dawidi aza agemuriye bakuru be, papa Dawidi aramubwira ati gemurira abakuru bawe ku rugamba, hanyuma uzambwire nuko bimeze. Bose bagafite ubwoba bati yenda wasanga buriya kera nabishe, uzazumbwire uko bimeze mwana wanjye, genda ubashyire impamba, ubashyire ibyo kurya. Dawidi ajyayo muri ubwo buryo agiye kureba, mbese agemuriye bakuru be, ageze asanga abantu babaye imboga, asanga Abisirayeli bagize ubwoba iminsi 40 yose biri kubatukwa, buri munsi batukwa na Goliyati, bari bamaze kunoga. Nuko Goliyati yavuga rimwe bose n'umwami Sawuli bose bagahinda umushyitsi. Dawidi ahageze ati ariko ni ibiki, ko mbona mwagize ubwoba cyane, ni ibiki? Nuko kuri bataye kuwa kane ubundi bajya gukora icyaha ngaha, we dufite ibibazo aha ngaha, urimo uraza guteta mu bintu birakomeye, nawe uraza ibibazo ubundi waje aha ngaha gutimbatanya kubafata nk'akana gatungo, subira mu matungo ya so, dufite ibibazo hano twebwe. Nuko kuri we batangiye kumbwira gutyo, Dawidi arahindukira abaza abandi bari kumwe n'abakuru be nyine, ubwo b'abasirikare b'Abisirayeli nabo, mumbwira ikibazo bikimeze, bamubwira bati nk'uko ubibona nyine mwana uriya mugabo witwa Goliyati, nuko nyine buri munsi abadutuka yaratumaze, tumeze dufite ubwoba, tureba n'umwami uko yabaye, umwami nawe ubwo yabaye imboga ya Sawuli nyine, ubwo nawe ari gutenguka. Nuko Dawidi aravuga ati kuki mufite ubwoba, mugire ubwoba, mugire ubwoba, ntimumbaze icyo Dawidi yatekereje, ariko yarahumurije. Ayo magambo ameze gutyo yavuze ntiyasome hano ku murongo abantu bafite ubwoba bungana gutyo, ukabwira ngo mwitinya, ni kuko umutima ngiye kurwana n'uriya Mufilisitiya. Ni ijambo ryiza cyane kuko uri mu kibazo gikomeye udafite igisubizo, ukabona umuntu ukubwira ati ubona ntugire ubwoba, ndaje ngiye kugufasha ikibazo. Si ijambo ryiza? Ikibazo cyari gisigaye cyangwa ukuntu barebaga Dawidi ukuntu angana, bakabona agasore gatoya ntikize karwana iyo mirwano imeze gutyo, ariko mu mashyamba kakoraga ibitangaza hirya mu mashyamba, kicaga inzoka nini cyane ziteye ubwoba,
kakishinare zije kurya intama ibyo ni experience byo yarashitewe mu ishyamba aho yiberaga mu matungo bikanamufasha kumva yuko niba hari umuntu uyihangaje uko kuri yati wateye ubwoko bwe ubwoba ko we ntacyo bimubwiye kuko yabashaga no kwica intare kandi ari wenyine mu ishyamba burya hari ibintu hari insinzi tugira mu buzima bwacu hari intambara ducamo imana ikatunezereza hari ibyo ugomba kwibuka imana yakunezereje mu gihe cyatambutse bikwiye kubera inkomezi uyu munsi mu byo uri gucamo kwibuka insinzi wabayemo mu gihe cyashize kwibuka aho imana yakuvanye mu gihe cyashize kwibuka ukuntu imana yagutabaye mu gihe cyashize kwibuka ukuntu imana yagufashije mu kibazo gikomeye mu gihe cyashize bikwiye kuguha ubutwari n'imbaraga uyu munsi zikwereka yuko n'ibisigaye nabyo ubasha kubicamo ugatsinda mu izina rya yesu ngo ibyo twaciyemo bikwiye kuba isomo ryiza kuri twebwe uyu munsi ridufasha kumva yuko n'ibindi bishoboka amen amen dawidi ntiyagize ubwoba yavuze ati bayokuka ibya goriyata kugenda twage n'intare ndayica intare iteye ubwoba intare iteye ubwoba sindayibona gutya amasuku yanjye bari zayindinda ariko nagiye muri parike ubwo wenda ndi kumwe n'abarinzi ba parike ntagenda nyine numva ko nta kibazo ariko sizagure nayo twembi rero dawidi yibuka ukuntu yishe intare bavuga goriyata kumva imana yabaga nanjye mu ishyamba ndayiziye arababwira ati ntukuke umutima arababwira ati ntihagire ukuntu umutima nawe umugaragu wawe ubwo yabwira agasaburi nyine umugaragu wawe ngiye kurwana amen amen ntabwo yavuze ngo umugaragu ntabwo yavuze ngo ngiye gushaka umuntu ubaserukira ageyo ntabwo yagiye kuvuga ngo ngiye gushaka ubundi buryo bigenza yavuze ko ubwe ari we ugiye amen dukwiye kuba intwari amen dukwiye kuba umuntu w'intwari mu buzima uri gucamo ntukwiye guca muri iyi si uri ikigwari ukwiye guca muri iyi si uri intwari aho bibaye ngombwa kuvuga uti ndagiye ni njye ugiye ntutume undi amen iyo byakomeye usanga abantu bamwe batuma abantu ujye uvuga uti ndagiye mu izina rya yesu amen aya magambo rero nagiye mbona ni inkuru ndende ariko reka nsome enda ahantu hagiye hasa nk'ahafasha nako hagiye hafasha wumve aya magambo badusomeye ubundi mu by'ukuri ubwayo arerekana ugomba gutsinda uwo ari we niba goriyata avuga ngo ngewe ukumbona uku nguku ugiye goriyati ngwino nkubage abwira dawidi ngwino nkubage ibisiga ibyo mu kirere n'inyamaswa zo mu ishyamba niko goriyati yavuze ubwo ariko dawidi akavuga ati wanteranye inkota n'icumu n'agacumu ariko ngewe nguteye mu izina ry'uwiteka nyir'ingabo byonyine aya magambo yose ugiye gutya uhita wumva uri butsinde uwo ari we amen ntuzatinye umuntu uri mu ruhande rwa satani jya ujya mu ruhande rw'imana n'insinzi ye umuntu niyo atura amagambo y'ubupagani y'ubushitani watura amagambo y'imana uvuge amagambo yesu yatuvuze uzamure icyubahiro cy'imana byanze gukunda imana iragushyigikira nuhangana n'umuntu nuhangana n'ikintu ujye ukora ku buryo imana yereka kuri mu ruhande rwayo kandi ko ariyo utezeho insinzi amen uvuge amagambo atuma imana iba emvuruvedi mu kibazo cyawe byanze bikunze umuntu yavuga ati uvuze ko ugiye kunyica ariko ngewe singiye kwirata ariko ngeje mu izina ry'uwiteka uwo muntu wamukizwa ni iki ni gute imana itabana n'umuntu uvuze ngo agiye mu izina ry'uwiteka bishoboka bite insinzi ahangaha yesu iboneka nk'umuntu w'umunyamwuka ashobora guhita yumva insinzi yaje deja wowe uje n'amacumu n'iki uri kwirata ibigango uri kwirata ibikote binini uje ushaka gusuzuma ubwoko bw'imana unamutuka ariko ngewe ntamuzanye inkota ntamuzanye icumu ahubwo mu izina ry'uwiteka ndetse yahise atsinda rwose amena yahise atsinda mujye muvuga amagambo y'ubutsinzi amagambo y'imana yumva nayo ibaye motivated nayo ikumva igomba kugushyigikira kuko
kugiye n'izina y'Uwiteka. Amen. Nizo kintu bizaje bitewe gatsindwa. Oya. Mujye mwatura amagambo nk'ayo. Vuga uti umuntu ari kungwanya ibintu birambangaga ariko nje mu izina ry'Uwiteka guhangana nabyo. Amen, amen. Amen. Je nshyigikiwe n'Imana. Urandusha amaboko, urandusha amafaranga, urandusha ingufu ariko nje ingufu mfite nshyigikijeho n'izo Uwiteka. Amen. Yes. Amen. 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 Zibuye, nimugire kwizera ko kuno kwanganaga, yari numva ari ibintu
yumva itekerejeho usanga ari ibintu biteye ubwoba bisaba kwizera guhambaye uwo umuntu yambaye ingofero umutwe wose urapfutse ukazunguza ubuye kugiye kumwica kandi ibyo bizengurutse umutwe wose hasigaranye naho utwiso waje kurebera Dawidi n'ibyo byose buriya ati Dawidi azunguza umuhumetsa azunguza azunguza yohereza uwiriye agenderwa yose ringa hahandi hatari proteje kamusatira ukavuduka ukamuvudukana
Dawidi aravuduka aragenda afata inkota ya Goliyati. Ntabwo yagiye yikandagira yisitara none napfa none yanyica cyangwa se yabasaga angahe muri ibi ngibi. Yagiye avuduka agira ngo arangize ikibazo. Amen, amen. Ayo ni amagambo nifuje ko tuganiraho, ni amagambo afite ubusobanuro bw'umwuka, ni amagambo kandi Imana ishaka yuko wumva uyu munsi. Dawidi afite inkota ya Goliyati, ntiyita ku Bafilisitiya, ntiyita ko Goliyati yenda ashobora kuba atapfuye neza. Iyo nkota Dawidi arayifata niyo yamucishije igihanga. Igihanga aragica agitwara mu ntoki. Bene data, hari igihe tugeragezwa, Imana ikatuvana mu bigeragezo bikomeye, tukaba turanejeje. Dawidi amaze kwica Goliyati, buriya ntiyaranejeje ariko ijambo ry'Imana navuze ngo uyu munsi nagiyese ngo kuba intwari kugeza ku mwisho, ku ndunduro. Byari ngombwa yuko Dawidi aca igihanga cya Goliyati. Impamvu igihanga ni proofu ko umuntu yapfuye. Amaze guca igihanga cya Goliyati yagifashe mu ntoki, ntabwo yitwaye ku gihimba gisigaye. Uravuga ati igihimba cyo ibisigaye nakijye, nkuko nabivuze n'inyamaswa zikirye, icyo ushaka ni igihanga. Nkagenda nkakereka umwami Sawuli. Sawuli akamenya neza ko Goliyati ageze gute, yapfuye. Akamwereka Goliyati igihanga cye, Sawuli akakitegereza neza ko ari icya Goliyati, kuko akamenya ko ari cyo, ko Goliyati yapfuye. Hari proofu yo kunesha kwacu. Ibigeragezo ducamo Imana idufite tukamenesha. Ariko usanga bamwe bagarukira ku isoko Goliyati yapfuye, ukwiye no kugira igihanga cya Goliyati ugendana. Amen. Ukwiye kugira proofu yo kunesha, ukwiye kugira proofu y'intsinzi yawe mu kigeragezo. Abantu bakwiye kukubona nk'uwanesheje, bakakubonaho igihanga cya Goliyati gitwaye mu buryo bw'umwuka, bakakubona nk'intsinzi ku kigeragezo waciyemo. Abantu bakwiye kukubona ugenda nk'umuntu ufite icyo werekana cy'ubutsinzi wagize ku bwa Yesu. Abantu bakwiye kukubona uri confident, kuko ugendana ubutsinzi, bakakubonaho n'impamvu cyangwa se icyerekana yuko wanesheje, yuko waciye mu kigeragezo ukanagitsinda mu izina rya Yesu. Ukwiye kugendana ubutwari bw'ubutsinzi wabonye mu kigeragezo waciyemo. Abantu bakwiye kubibona. Ntabwo dukwiye kunesha ngo tumere nk'abatanesheje. Ntabwo dukwiye gutsinda urugamba ngo tumere nk'abatarutsinze. Hagomba kuboneka impamvu abantu bashingiraho bavuga ko twanesheje mu izina rya Yesu. Amen. Aya ni amagambo rero nashatse kutuganiraho uyu munsi. Ntabwo nzi ibyo wanyuzemo uko bingana, sinzi ibyo gucamo uko bingana, sinzi intsinzi yawe ari iyihe. Yenda bamwe muracyarwana, abandi muri kunesha, abandi mwaranesheje, ariko ukwiye kugenda nk'ufite igihanga, ukwiye kugenda nk'ufite proofu yo kunesha. Ukwiye kugenda uri confident, uri umuntu wanesheje, abantu bakabibona. Amen. Amen. Intsinzi rero ibarwa nk'iyuzuye iyo ufite igihanga cya Goliyati mu ntoki. Amen. Kuko iyo Dawidi aza kwirukanka amaze kwica Goliyati, akirukanka asize Goliyati aho ngaho uko yakabaye nk'intumbi nyine, birashoboka ko Abafilisitiya bari kuvuga ati turatsinzwe twabibonye, ariko dufate umuntu wacu tumwirukankane tumuhungishe tumujyane, hato Abisirayeli bataza kumufata bakamujyana. Birashoboka ko Abafilisitiya bari kuvuga ati turatsinzwe, ariko reka duhitane umurambo wa Goliyati tuwirukankane
abazi bacyo batazabubika ahantu cyangwa bakabushinyagurira uwo Dawidi yaciye impaka avuga ati niba nshaka abaza gufata igihembo gisigaye cyo hepfo umutwe ndawujyanye umutwe niwo wari ngombwa amen umutwe niwo wari ngombwa uyu munsi ni umunsi wo kugira ngo dushimire Imana ibyo yatunyujemo ibyo twakiyemo tukanesha ku bw'izina rya Yesu amen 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 ni umunsi tugomba kumenya yuko habaho insinzi ariko ko dukwiye kugira ubutwari bwo kugaragaza insinzi twaboneye muri Yesu Yesu ashimwe abafilisitiya barirukanse barahunze abisirayeli babirukankaho umugenda babica bamwe bafilisitiya bagiye bagwa mu nzira bamwe mbese byabaye ibintu habayeho gusiba kuzuye ku bafilisitiya rwose nuko ngo Dawidi yazanye insinzi muri Isirayeli itazibagirana mu mateka y'isi n'ijuru amen nimaze gusoma article nimaze gusoma ahantu hamwe mu kinyamakuru ngo numvuze ko nyine Yerusalemu habayeho igihe Nebukadineza aza akahasenya n'urusengero akarusenya umujyi akawushyira hasi n'iki byose urumva ibyo bari barabitse n'igihanga cya gatatu cyarimo birumvikana byose byaguweho n'ibyo byasenyutse ariko ubereze gusoma article imwe ahantu berekana ko hari umudage mu mezi ashize cyangwa nk'imyaka ingahe babonye igihanga cya Goliyati ntumbire ukuntu bacuye kukakigira ariko babonye igihanga cya Goliyati baragitaburuye n'ifoto yacyo twarayibonye n'aho ibuye ryinjiye umuntu aracyahabona byerekana ko nyine Goliyati koko yapfuye nubwo n'ubu n'abantu ba siyansi nabo bemeza ko Goliyati ngo tujye dushimira Imana ko ba Goliyati bacu bagenda bapfa amen ushobora kuba ufite Goliyati ba Goliyati bacu ntibasa umuntu wese afite Goliyati ariko turi nka ba Dawidi turi nka Dawidi kuba nka Dawidi no kuba ufite Imana dufite Imana nubwo Goliyati yaba angana n'inzu ingana gute nubwo Goliyati yaba ari igihanganye gute iyo ufite Yesu nubwo aba ari mutoya nka Dawidi insinzi ni iyande ni iyawe uyu munsi Goliyati wawe si munsi Goliyati wawe ashobora kuba ari uburwayi bwananiranye baratanga ibinini batera inshinga ku byaranze ubu ni Goliyati Goliyati agomba gupfa mu izina rya Yesu Goliyati wawe ashobora kuba ari Goliyati wo kutabona akazi ugasenga ariko ntukabone ariko Goliyati umudayimoni wihishe inyuma y'icyo kintu ni Goliyati nyine w'akazi agomba gupfa mu izina rya Yesu hari Goliyati nibira mu ngo mu ngo agasenya ingo ingo zigasenyuka abantu barabahangayitse Goliyati ujya mu ngo agomba gutsindwa agapfa mu izina rya Yesu hari Goliyati ujya mu mashuri umuntu akiga agahonda guhonda kera ugahonda hano bakafata bafite itoroshi mu gitanda bagwa mu ndoro twari twaraga mu ndoro twari pende noneho kuko umuntu acana itoroshi umunyeshuri acana itoroshi ari kwiga nijo ari kumurika ari kumurika ariko batamuha kuko bagomba kuryama tugasinzira iyo bamufata bari kumuhana ariko ukabona arebye ko nta sinzira uri hafi agacana agatoroshi ugahonda ariko Goliyati wo gutsindwa ntatumutsinda ariko Goliyati ujya mu mashuri akabaza umuntu gutsinda turamwishe mu izina rya Yesu Goliyati umuza abakobwa gushaka umukobwa akabaho ntabona umugabo Goliyati agomba gupfa mu izina rya Yesu Goliyati ujya mu bahungu abahungu bakabengwa bagashakisha Goliyati umuza abahungu gushaka turamwishe mu izina rya Yesu Goliyati wawe sinzi ari uwuhe Goliyati wawe ni uwuhe nshobora kuba nta muvuze ntabwo duhuza ba Goliyati Goliyati ni cya kintu kijya mu buzima bwawe kikakuza epfo na ruguru ugahangayika ntubaze igisubizo uwo ni Goliyati Goliyati wawe ukubuza kunezerwa mu buzima Goliyati ukubuza kwishima Goliyati ukubuza amahoro Goliyati watumye ubuzima bwawe buba nabi Goliyati ndabona agomba gupfa mu izina rya Yesu uyu munsi Goliyati wawe apfe mu izina rya Yesu kandi namara gupfa umuce umushiki igihanga ukigendane werekaba
abandi bagusengera uti dore cya gihanga cya mugore yacu ndagifite yiki n'izina rya Yesu. Uyu munsi ni umunsi w'insinzi kuri Goliyati uwo ari we wese ku buzima bwawe. Nabyo Goliyati apfa mu izina rya Yesu. Wowe uvuga ngo ry'Imana Goliyati uhagayikishije apfe mu izina rya Yesu. Tujye gusenga Imana. Nimara gutsinda mu izina rya Yesu, mujye mugaragaza ko igihanga cya Goliyati ni gisa. Mugende muri confident ko mwamaze gutsinda ko mufite intambara ko irangiye. Kujenga chaguo ya tumuza moja fiti, mwanamuzi kunesha mmoja guzii. Tije kusema mizani ya Yesu, ni wanita kuka. Kule atua wamakupa mizina ya Yesu, kule atua ni wakubima na wamakupa mizina ya Yesu. Daimoni kule atua ni kula wamakupa mizina ya Yesu, kule atua se nyongo, wamakupa mizina ya Yesu, kule atua jamu kiruko, akaruguzi pana mburu wamakupa mizina ya Yesu. Kuri atuza abantu gukizwa agomba gupfa mu izina rya Yesu. Mwami Yesu. Amen. Tugushimira ijambo ryawe. Yego. Dawidi yaratsinze kandi amaze kunesha Goliyati kubw'imbaraga zawe Yesu. Dawidi yaciye igihanga Goliyati akereka Sawuli n'abandi bose barakibona bamenye neza ko intambara yarangiye. Yego. Nani basaba mwami muri aka kanya kugira ngo abumve ijambo ryawe bahagurutse n'abandi baryumva mu buryo butandukanye. Ubahinzinzi kuri Goliyati. Yes. Goliyati ubangamiye mwene data, Goliyati ubangamiye mushiki wanjye, uwo Goliyati uyu munsi apfe mu izina rya Yesu. Kandi udushoboze guca ibihano bya Goliyati kugira ngo insinzi yacu ibe yuzuye n'abandi bose bamenye ko insinzi yabonetse mu izina rya Yesu. Kandi bakomeze gushima Imana. Yego. Tugushimiye Mwami Yesu kubikoze mu izina rya Yesu n'ubyambaje. Amen.